Mugoroba mwiza nshuti zakanyirambare ni radio Imanzi ivugira ku munyogo ijana na gatanu n'igice kimwe. Reka abanyarwanda mwese rero tubabwire ngo mukomeze kwihangana muri ibi bihe bitoroshye. Twibuka abacu bazize genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda. Mu bwo dutangira twumvaga muhango kwibuka abanyamakuru bazize genocide yakorewe abatutsi bo mu kitwaga Orenfor, ariko ubwo saho ngaho gusa na abanyamakuru muri rusange. Genocide yakorewe abatutsi nta ruhande itagezemo abanyamakuru mu bayobozi mu bana mbese ubuzima bw'igihugu cyose yarabushengabaje. Nshuti bakunzi bacu yo naho ngaho tuba tugomba guhera tukababwira ngo dukomere, dukomeze twiyungemo imbaraga zo gukomera kugira ngo ubuzima bukomeze. Yego, nibyo rero tuje mu kiganiro Ijwi rya Gasanimenge muri Kibogo. Nicyo kiganiro tugiye kuganira uyu mwanya nk'uko bisanzwe, ariko mu gutangira ndabanza niyegereza abantu. Hari abantu badutelefona bakanyura mu gikari bakavuga bati turabumva, ndetse abantu takekaga ko batwumva. Nyamuna abo bantu reka mbahinire mbabwire ngo rwose ntituzakura mu rugi. Ahangaha rero ndiyegereza cyane retired Kano Ruzahaza umwuzukuru wa Bisangwa. Yego, ndamutashya cyane. Ubu ngubu ejo yarantelefonnye aravuga ati umva ibyigira kubigimba biragaragara ko byagiye hasi. Ubwo hari ibyo yarenguraga kandi naragushimiye cyane rwose. Yarambwiye ati icyo kiganiro ndakitega amatwi, ndetse niyo gisubiyeho saa cyenda z'ijoro nabwo ndakomeza nkacyumva. Yego, abantu nkabo rero hari ababa bafite nomero zacu bakabitubwira, hari ababa batazifite. Abo ngabo bose turabazirikana tukababwira ngo muri inkora mutima zacu, reka dukomeze tujyanemo muri iki kivi. Uruganiriro rwacu rero nanone rurikwije. Ingabo ya rubanda ndabona yahageze, wambaye agashati keza. Urakoze. Benirage bene Imana mukiyibaho, mugumye mwihangane, twibuke twiyubaka. Yego, ibyo ngibyo rega abanyarwanda bakwiye kumenya kuganira, bakamenya kuganira. Niba umuntu yambaye neza, niba avuze neza, ukabimubwira ntacyo biba bitwaye. Yego, Shema ry'u Rwanda rero nawe arahari, reka tumuhe uruvugiro. Uraho rukizanga, uraho uri gutambaje ngo mukibaho. Reka mubwire icyo bivuze rero. Yego, ndiho ariko bivuze ngo mukibaho. Yego, hari indi mpuzanyito yawe byanditse mukibaho. Mukibaho iyo tuvuze ngo mukibaho, yego, ni ikibaho. Yego, hari ikibaho kandi tujye kuzagira mubyo bita isiburandagizo mu kibaho. Isiburandagizo mu kibaho, nk'uko ikibaho cy'umukara ushobora kwandikaho n'ica cy'umweru, yego, hakagira ibisomeka. Yego, izo ni isiburandagizo mu kibaho. Ariko twebwe, yego, hari insibura ndagize mu kibaho. Yego, ikibaho cyacu hari indagi byari biragi, yego, bijye gusiburwa bikagira bitu bikavuka. Ibyo birimo impanda ya kanyirambare. Ariko rero mugezi wa twiga ururimi rw'urumuri nuko barwandika, nibi tuvuga turadusibura insibura ndagize mu kibaho. Zo mu kibaho ikiba kugisibura, ndagize ikindi kuzisibura zikajya hagaragara. Niba vuga ngo insibura ndagize mu kibaho, yego, uzajya uvuga ngo mu kibaho uzajya umenya ko hari ikibaho gifite indagi zigomba gusiburwa, zisiburiwe mu cyo bita DNA. Yego, ADN iturimo ya maraso, rwa rumuri runyura mu maraso ariyo DNA. ADN urwa DNA ni Rwanda tuzabona bihurira. Urumuri rwogera. Yego, mu byaremwe kwa 200 yari kugira n'undi 200 yari yo 200 uhoraho. Ngo rero Shema ry'u Rwanda nuko nguko yanzika nuko nguko dutangira. Yambaye neza ariko bihita bimbwira ko mpe mukiye sinabi uya rwose biragaragara kinyambo kwa mike kamwe amesa buri munsi ngo ngire gukambereye pe ugacya nka kambara urakazuza erega nawe uri inyambo igihumbi kavuga ukuri. Yego, igihumbi ukuri inyama. Eh, ntabwo nabura ukambara rero kandi ubona nkambaye ku mutima. Yego, mu gihe cyo kumurika inyambo twavuga ko ibwami
harabangwera ku nkongoro yego yiruhamo ruhamije intego mu mutima ukagira gutyo ngo ruhamo rwayo ugamye intego mu mutima ubwo ni inyambo rero n'ukuri yego ngigihumbi yego uyu muntu se wasibye umusatsi rwose nka bacu bakera koko arambara iki kintu ariko hari ukuntu kigiyemo neza ntabwo kibusambaganye mwanze kubigira televiziyo rwose babirebe yasokoje mu tabigize televiziyo yasokoje neza uyu mubyeyi yasokoje neza rwose iyo mubonejo iyo mubonejo aha ngaha muri studio twakiriye umuntu utakiri umushyitsi no mubyeyi w'u Rwanda ne yego ababyeyi b'u Rwanda nibo bakikiriye u Rwanda biriya bibero nibyo ibibero ntimukagire ngo ni ibindi bibero bikikiriye u Rwanda ntabwo bikikiriye umuntu wari wese ngo bikikiriye ingabo ya rubana ngo cyangwa se bikikiriye u Rwanda kandi ni ibibero by'inzu yego ni ibibero by'inzu inzu gakondo ni ibiro bya gakondo gakondo niko 67 ikavuga iki barabizi baremenyereye ubwo inzu ubwayo yego bivuga nande duturuka naho twinjira yego igiti uba yego yego igiti uba yego yego ni gakondo twari kumwe ubushize mwaramumvise yaturutse mu birigi azakubwa nyirango aciyemo ikiganiro kimwe yego aza kuguba ubutumwa yari afite we yavugaga ngo ni akantu gato akagejeje hano tubona n'isi yose none karamugaruye yego icyo kintu uvuze uko ibintu birushaho kuba bito byegera bakadomo niko bigenda bikara ese buriya bazi urumva ya mibare nabyo ni uvuga ngo black holes yego za dindi nyenyeri ibinyenyeri bishaje handi birangirira bijya mu kantu k'akadomo niko kabimira birwara akadomo kiko sengira muri sengira riteyabi yego akadomo niko kamira ibintu binini niya zeru na rimwe niya ibirumbaraye mujye mugira ngo ibirumbaraye nta kabaraga bigira nta kantu nta kabaraga bigira niba utanyuye ibintu bigira imbaraga bigize mu kadomo byose kwizinze akadomo n'amagrenade ubukana bwayo ntabwo ari ikintu kinini uzarebe nk'iyo ufukuye umugezi hanyuma ugasigamo akobo gato ukuntu kagenda kabiramo bica uruziga imbaraga ziba mu kadomo abantu babimenye nitwiga kwandika no gusoma urumuri yego tuza umurasire wa gatatu witwa kadomo witwa de muzumirwa nawe unyumvire erega ubwo ngubwo ibingibi ntitwari tuzi ko turi bubivugire yego reka nihere umukesha rugo abaramutse uvugira muraho murakomeye benirage benimana nange ndabasuhuza mbatashya mbaha amahoro y'Imana y'u Rwanda reka twikirize abari aha ngaha twikirize abandi turi aho turiho cyane uramahoro reka ryose gana mu byo urakomeye gase nishyerezo iteka ryose gana mu byose amahoro amahoro ubwo twaherukanaga wari amahoro n'ubu ngubu rwose cyane ahubwo oh yes twari tuzi ko utazagaruka sinzi uko twabyumvaga none uragarutse wabyemerewe nabyemerewe mbwiye ngo hari ukuntu baza kubyiyumvamo no kubibaza byakunze urya ibintu byikoze bitaruhanyije ubwo nyine gutyo bigomba kugenda biba byakunze yego nyuma yaho utanze ubutumwa hakagira n'abakumva ku iradiyo wenda niba hari abakumvise bakunzi byagenze bite tubwira inkuru yo kuva icyo gihe kugera ubu ngubu haba muri wowe haba cyane cyane ariko muri wowe burya niho hakomeye mu kibaho cye ni ukibaho cyawe muri nge mvugishije ukuri nuko muri nge byari ntambwe yego ya ni ntambwe nateye yo gutanga ibindimo akugira ngo mbihorane narabitanze ahubwo numva ya numva hahantu hara mbatuye muri icyo kintu cyo gutanga icyo ufite yego nubwo waba uvuga ngo ni gito cyangwa wenda sinyumva neza cyangwa ndacyumva se abandi bazacyumva ariko ukagira ukavuga tereka nkitange uko
uko cyakirwa kose ntacyo ariko mbe nagitanze. Mm-hmm. Ya rero no ibyo ngibyo ni iki kintu nakuyemo ko numvise ko natanze icyo nagombaga gutanga. Mm-hmm. Ariko wenda ntazi ntago nashatse kumenya ibizaza nyuma. Mm-hmm. Muri nge numvise ngeze amahoro kuko nakoze iyo ntambwe. Arya twakubwiye ko yaje ni nka samari harya ni iki mu Kinyarwanda. Ni nk'umwanzuro nk'umwanzuro w'ibyo twari tumaze hafa meza. Yego ni ishamake n'umwuzuro. N'umwuzuro w'ibyo twari tumaze hafa meza ngahe yose tuvuga. Twararyohewe cyane, twarabivuze turanabisubiramo. Twararyohewe cyane rwose. Kuva igihe wagiyendeye rero twari tukiganira n'abantu batubaza ibibazo baduha n'inyunganizi, nta bishya cyane twigeze tujyamo, ahubwo twarabagaraga cyane niko twategetswe. Twari tukibagara tuvuga yewe n'iby'inzu nzi nabyo twabigezeho kandi ari byo twanabanjirijeho cyane. Ariko noneho reka dufatira aho ngaho. Nanone turaza gutanga telefone hakiri kare, ariko reka dufatira aho ngaho. Shema ry'u Rwanda yongera tunyuriremo cyane cyane mu byo twavuze ubushize n'ukuntu twatangira uyu munsi. Murakoze cyane Nyirukiza Ngabo n'uwa Jambo. Uwa Jambo n'Ingabo ya Rwanda. Ingabo ya Rwanda wa Jambo Nyirukiza Ngabo shamisha bivuga Sakara. Sakara ibyo twavuze byose buriya bivanga Kigali Sakara mwabize bivuga ibyo mwibanze. Nimuzatanga ariko bigarukiye aha n'ubundi bisubiye Kigali. Kigali Sakara dusubiye Sakara. Yego. Iyo Sakara niyo manda y'Akanyirambare. Imanda y'Akanyirambare isakaza imaze imyaka n'imyaka byarabitswe kugira ngo bizatabara u Rwanda n'abatuye isi mu gihe cy'amage. Yego. Ariko n'amage yitwa ngo iki? Niba mwibuka. Yangirende. Yego, abatwumva tubabarire cyangwa twumve neza. Yego. Ntabwo twamenye niba ari ubwiru. Ko uyubuye umutware w'intebe witwa Ngirende. Niba bivuga icyo gihe cye cyangwa se niba ari kwivugira Ngirende gusa. Ariko birahurira. Bimurirane. Igihe azaba ari ku buyobozi, isi izaba ifite ibibazo. Kandi arimo babikemura birumvikana. Yego. Ntabwo turenza arimo babikemura. Ubwo ni urura n'icyo cyiza rero. Nicyo cyiza. Niryo rage ry'u Rwanda rikomeye cyane ko iyo hari ibibazo haba harateguwe n'uburyo n'ibisubizo. Niba urura rw'izina. Urura n'igihe tubizi. Nkuko tuvuga ngo shami. Yego ngo ndi sakara. Kwitwa sakara ko ari gusakariza gukanyirambare. Ntabwo se urumva. Ntabyo twita impurirane. Iyo twageze ahangaha nta mpurirane zibazi. Nta mpurirane zibazi. Irage ry'u Rwanda ryibanze Gahima Kibamba. Yego. Ritangira mu birenge Nyamiki. Irage rya kabiri gigahima Kanyarwanda. Gasabo Kigali mu rwa mukuru Kigali. Irage rya gatatu Yuhi Gahima. Bihurizwa duhuriza mu ruki mu rugo rw'abami. Yego. Yuhi Gahima twarabivuze yuko yabonaga bimeze nabi kongoma ye abona u Rwanda rumerewe nabi. Ndavuga byo twavuze ejo bundi u Rwanda rumerewe nabi akajya kugira ngo avunyishe igihanga akagibuhanga. Abira umunani mu bihe munani mu matsinda munani nyuma y'umunsi wa munani bakamubwira ko ibya gihanga byarengeye mu rugo rw'abami kureba imitsindiri bitari buhanga. Noneho akabimenya yabimenya agasubira muri asano za gihanga. Yarangije avuze ijambo rivuga ngo ubwenge nyabwenge mburoba Nyampeke na Ngabwe. Ubwenge nyabwenge mburoba Nyampeke na Ngabwe. Wena umwana ndoba zava ndoba ye nibyo narindi bo gutekereza. Ubwenge nyabwenge mburoba Nyampeke na Ngabwe. Erega urumva mu misesengurire y'Ikinyarwanda mburoba nduba. Ruyange rwa Nyampeke. Yego. Hazazana ndahiro ruyange. Ah. Urumva buri n'ibyo nakubwiye ko nta mpurirane zibaho mu byerekeye n'ubwira ubwo Rwanda. Nino rero iyo tuvuga rero Nyampeke ubwo ni ryarage ryagatwa ryo mwibanze babandi batawe ni n'urumuri korako amata yamenetse hehe munsi bo. Yego. Ryarage ryagatwa ni ryacu. Yego. Ngo ibirenge Nyampeke ngo birenge ni ubwirwa ni mu mezi y'isi.
yego bikanyura mu mutima rero kwakunda maraso ava mu birenge mu mutima akazagira mu bwonko kuko ngabage buri bivuga mu bwonko yihigahima ni mu bwonko ryo bivuga eh mu bwonko yego urumva aho ni wavugaga air du verso hariye niko binameze ndabwo nuko tutagiye muri astrology ko nkuko tubivuga ariko icyo yavugaga nuko ibyo byose bisobanjije bishanye iki irayi rya gatwa riduturutse nyambike ngomenye se turuka mu musibo yego irya gatwa tugeza ikigali kwa kanyarwanda gahima ngo gahutu kiranuka abyo kubwenge yego mu gihe kuvanya mbeke nyine ubwo ari ukwiga no kwiga ubwenge yego none twagera rero nyambike na ngo rwa bami mu rugo rwa bami ava ngo kumenya imana menya imana yinkuba yego bikaba 99 njya ngo numunane agahutu ni 78 75 gatwa ni 50 yego urumva ubwo rero icyo twavuga nuko byose turi byo turibyo ako turi yo nsivu yego turi muri aya marage nta udakeneye kwiga nta udakeneye ubwenge nta udakeneye kugera imana inkuru mu buryo bw'ubuzima rero bw'umubiri bw'insibo yego turi nyameke turi ragire ya gatwa turi insibo yego mu buryo bwo kugira ubwenge ni umutima yego ubwo turi Kigali yego Isakare none rero muri bwo kugira kumenya imana inkuru ubwo turi mu bufundo bufundo ahabikiwe benerege bene imana amafunguro y'ubufundo ukivuga ku mafunguro y'ubufundo ubushize twabivuzeho ne n'umuntu wari ubitubaje ati ese ka gatsima ati ka gatsima tuzakarya kazaba kameze gatya neza neza ati cyangwa se nibindi hari uko twamusubije uvuga ko hari nuwigeze kujyana karindwi aravuga ati se nti wadusayidira none uko twabonye karindwi aravuga ati keretse byuzuye ibyo byose twabivuzeho ubushize na none yego ubu ariko icyo tuvuga mu kumenya imana n'inkoro twerekeza cyane nuko turanyura imwima na musherungu yego hari impamvu twabuze ko nta bami manda y'abami yari yarangiye nyuma bitaratu 1980 bya kibugo imiganura basiga bagejeje abantu bose urwego abami bagaba ariho akari impamvu twese turi abami tugomba kwima ariko muri uko kwima no kugira ubwenge butunyuza mu rugore rw'abami muri kwa rugore rwa rw'inyanza yego hahandi mwima na musharungu ariko hari urugori rw'abami n'urugo rw'abami reka tumve gutye byumve neza ubu ngubu turi mu mutima turi Kigali yego mu irege rya gahima kanyarwanda Kigali saka bivuga sakara n'ubundi yego n'udushumbye buryo izina rye rishaka ni sakara yego ubyumva nawe uri sakara yego ubwo rwo turi Kigali turerekeza mwima na mushirungu yego itumara kugira ubwenge bwuzuye yego bwimwima na mushirungu tuzatwima dushize irungu noneho tumenye imana inkuba yo mu rugo rw'abami kandi hari agatsima ka munani tugahabwe ryabanga ry'ubudapfa niyo mpamvu turi mu kwiga duturutse Nyamike yego tukagira ubwenge duturutse Kigali kutwerekeza imwima na musharungu turimo kugasatira tugasatira imwima na musharungu ubu turi ngo twibe dushira irungu tumenye ko twabaye abami twese turabinyanza yego imwima na musharungu mu kadomo ko mu rugori mubyumve mutyo mubyumve mutyo nitumara kuhagera nibwo mama batwese kuko aba bakiba bari ngo bazabazanye abana bose mama twese tumaze kugira ku ishereka ku mashereka yi twahuriye twageze ku moko twataye amoko yego ubwo rero ahita avunyisha sherezo wo mu rugo rw'abami mu nkuba ati dore ba bana babuze kuna buze kuza hagatsima ka munani baze bakazanye none shihishurira abana banjye ibanga ry'ubudapfa yego ubwo turagira imwima na mushirungu twambuka tugira mu rugo rw'abami ahonga ngo gatutse imenye imana y'inkuba ariko kumenya imana y'inkuba kuhuzwa na sherezo birumvikana yego ubwo nibyo twavugaga nyine ejo ngo twibutse aho twatugeze nuko ibivinyameke ubutwa ibyere Kigali ubutu ibigera mu rugo rw'abami yego mu mana gato byose turi byo byose turi byo nibwo butumwa bwawe nta kicyo ariko wibuka ikintu kimwe nawe uwaguhaye ubutumwa ari umubyeyi wawe
muryango ngo tutari buvuge izina rye naravuze ngo muryango muryango ntabwo tuvuge izina rye singombwa izina rye rivuga ugisobanuro cyaryo rivuga mu rugo rw'abami mu kibano cyo tuzi rekata ndeze rakose bitegede adukurikiye kandi aza kubitanga mu mucyo agakubitira iki agakubitira iki yoma hakubuye ko ntacyo bagi hari ariko arabwatangaza mu cyo bitangaza cyane yego ngaho rero twigendere twavuze n'iby'ikiyaga cya gipfuna yego ahituye ya cyakiri yego na ya cyateberega burya na ya ya nyundo yebaje bashaka yego ko ya nyundo ubwo ibumbi hamwe iva ngo isoko ni imwe isoko ni urumva ko birakurura n'isimo ni mko ya nyundo yikubise mijya munda yisaita muri nakowa yego ha kandi munsi bonyereze abwo reswa niko isoko ni imwe gakondo imwe nimwe n'isibo ni iki nimwe yego nimwe isibo gakondo na isibo gakondo ni isoko ni isoko nimwe bitatu ubwo rero ko ari bimwe tuzabona ko iyo nyarushara yego iyi zengurutse gatandatu ikugora izenguruka iki isa ni ikaraga ibyizi yego ngo isiteri iki iryo giri kabyara ibigomba kuboneka mu gihe rivutsemo burya iryo gi ni era yego yego era ingabe yego irimara rero imigano 3400 ibihe bitandatu imara ibihe 2100 donc ibihumbi 2060 yego urumva ngo ni 3600 bivuga ubwami kuba gatandatu uko ba gatandatu byara 2060 ryo bita ingabe imwe ukugeza ubu twabaye mu bwiru bw'u Rwanda twabaye ingabe eshatu hari ingabe yitwa imfizi urabizi imfizi ubwami rusanga yego haza n'ingabe yitwa nyarushara yego urayizi yari duberiye urushara yego imfizi ntabwo itegura urushara itegura urushara noneho akaza n'iyitwa rwoga ariyo bita rwoga na hanifi yego ni poisson ni poisson uzarebe na karinga ubwo urabona igifi none ngo ndo ya kinini yego urumva ari sizana icyo cyamize yona simbira ariko ni igifi nubona ni bitegereza karinga neza noneho rero hari ingabe y'imfizi ingabe ya nyarushara n'ingabe yaki n'ingabe ya rwoga ari bwe ubwo ni 2063 kuba gatatu rero bikaba 3480 tuvuga none tugasubira mu nga twinjira mu ngabe y'iki twinjira mu ngabe y'igicuba aha ariyo verso ariyo ngabwe ngabwe guca amateka ubwo rero iyo sebe tuvuga ngo igicuba cy'umusabizeze wavukiye mu gicuba cy'umurenzi we nubwira hagarariye n'ukurinda igicuba cy'umurenzi yego yarabimbwiye igicuba kiki cy'umurenzi gusubiza abantu muri RD verso mu ngabe igicuba mu ngabe itangabwe mu ngabe itaguca amateka murabyibuka mugani cyangwa se reka mwite umugani mu gitekerezo cya sabizeze igitekerezo shusho yego igitekerezo shusho cya sabizeze aho bavugaga bati gusukira bata bikaza kugenda kuriya shuti bakunzi bacu rero ngaho aho twari turi hanyuma rero reka ngere kwa uyu mubyeyi wacu umaze kumva ibi iyo girishe mavuga ibintu nk'ibi ndabona umwitegereza cyane ukurikirana na bya biganiro ku Rwanamiza ndashaka kukumva hari icyo ushobora kubwira abantu baduteze amatwi nk'uyu munsi kari muri uri kuyu munsi kubanda kikubanda nuzane bya bindi byawe byo kuvuga ngo ni akantu gato twajya kubona tukabona dutuye isi yose ariko twanajya uvuga bikomeye yego uyu ko yaba avuga ati uvuga gato ugasanga niko gakomeye yenejwe kuvuga bikomeye ugasanga ibi byose bya bindi wavugaga ngo agato niko gafite imara yego njyewe ikintu nibajije uyu munsi numvise shema ry'u Rwanda imaze gusubiramo ni uwo mubare wa gatatu ko dusanga ibintu byinshi nyine ari umubare wa gatatu ayo marage atatu mwavuze kuri ba gihanga batatu yego biriya by'inkongoro eshatu yego na biriya bya insibo gatwa amenya insibo yawe gahutu kiranuka gatutsi imena ni gatatu
ibintu byose rero usanga ari gatatu none nge na yasubira mu byo twize mu madini bakunda kuvuga ubutatu butagatifu yego yego ankibaza se ubwo ntago ari bwo butatu butagatifu ahubwo tuba tuvuga yego ufashe twaba maragiye tubanza wumve gatatu aravuga ati gatatu banza wumve ibi kwebwe iyo tuvuga ibi bya gatatu zose zijyanye n'irage y'u Rwanda kandi irage mu bere rwamba ni 39 iyo kubye gatatu bibijana na 17 umubare wa 17 bivuga irage ry'Imana keze rero tuvuga ko butagatifu ni irage ry'Imana none njoga tubyinjiza uko yego urumva ko ubwo butatu bwose ko bigenda bise yaba imisembero 3 y'agahima kibamba uwagahima kanyarwanda n'uwagahima yuhi biraba 17 bikavuga irage ry'Imana ingira n'amahirwe yange izina ryange ni iryo yeah 17 ndibuka bavuga dutangira ibi muri 2022 mbere ko tubitangira kubitangaza ehe kumutagara baratangaje ngo abantu hose bazavuga ngo ngo numwe nyirankende nyirankende 17 yego ngo numwe kanyamugira 17 numwe nyirishema ngo numwe nyirishema ibyo ari gusohora ku bantu kandi yo tuvuze rero 17 kongera icyerekezo ni nani gatatu biba 200 mu rwogera urumva ngo icyerekezo kiragi ry'Imana no urumuri rwogera no urwohoraho nayo 200 babyumva yego rero ubutatu butagatifu nubwo tubivuga mu giswahili yego abashaka bazumve ko ari nubwo ngo ubutatu bwera ya ubwo rero uramfashije kwako iyo mu mpaye ijambo ari gihe bingora kumenya uko ko nkomeza ayo tuguru wa jambo ariko nyina ari byo uvuga biketa bimfasha kugera ku cyo ngomba kuvuga yego rwose naye ibyange ibyo uvuze byo cyerekezo nibyo ngibyo twavuze ubushize bya turiya tudomo dutatu ari two turi two ko nyine ari no mu bintu bifatika kwa ko ari gihe ushobora kumva ibintu kumva ibintu byose ni ibintu bimeze nk'ibiri mu mwuka bitari bidafatika ariko nasanze nibi ngibi ari ibintu bifatika nyine nkuko nk'ubwenge ni ikintu gifatika rwose twese turatubukeneye ubwenge ubwonko ukora mu bwonko yego yego rero nangiye gusoma nangiye birancanka okay yego icyo nashaka kuvuga muri izo nzego eshatu zitugize nuko nyine watangiye uvuga ibyo ngibyo byo kwa nyamike aho dushyize ibirenge utangira unavuga ibya shami nyine kwitwa shami ariko ngiye yego na Saint Paul uvuga sakara yego na Kigali rero nasanze ko burya amashami iyo adafite imizi nyine aruma byanga bikunze rero nasanga ko nyine iriya gatwa amenye insibo yawe ko iri ngombwa ari imizi ya nyameke yego noneho muri iyo mizi nibwo nyine tubona ubwo buzima nubwo igiti kibona ubwo buzima yego bwo gukora amashami no n'amashami akazana nawe ndabo akazana n'imbuto none niyo mpamvu numvise byari bihuriyemo uvuze icyerekezo kuko icyerekezo ni nani gatatu avuze icyerekezo mbonurikirije cyane ndashoboka kuba byari bikoze ku ibare cyane kuko usanga nyine byandi twavuze abantu baba bari disconnected baba yabatumatanye n'imizi yabo ugasanga nta cyerekezo bafite baravuga ngo shema ry'u Rwanda na Sebidegede bavuga ngo ni ugutoragura amasashe icyo gihe gusama inzuki umutoraguzi w'amasashe ariko gusama inzuki no gutoragura amasashe ntabwo ari abandi tubona gusa ushobora no kubona usa neza ariko nawe atoragura amasashi anasama inzuki icyo uvuze ni ukuri nibagire ngo ni ukujya gutoragura amasashi nk'uko turi ahubwo nyine ni ukutagira ni ukurata misiyo yawe yego rero iyo turi mu cyerekezo cyawe nk'uko wabivugaga iyo turi muri ya mizi y'ababyeyi b'intwari b'urumuri nyine
muri ako gatwa menye nsibo yawe gatu karatumurikira tukagira bwa bwenge bavugaga bujya mu mutima mu mutima bako niyo nyambeke ni mu mizi noneho mizi ihereza umutima umutima ukagera rero nyine ubwo uba uri connected niyo mizi yababyeyi b'intwari tubyongereho noneho nyine bakakumurikira ukagira ubwo bwenge none ubwo bwenge nibwo butuma nge ko nabyumvise nibwo butuma guhura n'Imana se n'iki kwako guhura n'Imana y'inkuba hari giye babiri abstrait bidafatitse ibyo byo mudaseno ye yavuze ngo ngiye gihanga mpangira kubaho mu ruyangirwa yameke urumva ko kuva yameke iri mu mizi no mukuyanga mu ruyange bwa nubwo ngo bwawe umeze nk'ururabo rwo gituri uri ko turi ibiti bitekwisi yego mu mizi ni muhandi mu birenge bivoma mu ndayisi bikazamuka bikagera n'urabo rwo ngo bukoze uzabona n'uko rurabo rwawe nk'urwo giti yego ni nk'urabo ugiye gihanga mpangira kubaho mu ruyange urumva muri ruyange mu mezi ya nyamiki niko kundi handi mu bwonko no birangirira guhanga kubaho none bwa bwenge cyangwa bwa bwonko burayanga no kurabagirana gutya kugira ngo bukakira urumuri rukomoka mu nkuba yego kuyanga ni nko kurinda bibyira gute bikeneye ikibyimya yego yego ngo abe kujya gute inkubaze kubiti yego ni muri iyo sansi nyine ya bigera mu mutima noneho gatutse imenye Imana y'inkuba noneho ukamenya icyerekezo cyawe ukamenya icyo ngicyo wazanywe kuri iyi si noneho nibwo nyine ibyo ngibyo byavugaga uyangira nyine urabo rwawe rurabye cyangwa rukazana imbuto nziza kubera ko uba wamenye icyerekezo urumva rero byose biri connected byaba muri nyameke cyangwa hejuru mu mana y'inkuba ariyo mpamvu yugahimo bati ubwenge nyabwenge mburo banyameke nangabwe niho buri ubwenge nyabwenge uranabyumva reba amashanyarazi nteye ku isi ngo ni nyameke ndahagaze yego ariko uruhanga mu gihori hori mu jo n'isanzure urumva amashanyarazi rero arakora uze urugo nabayiki nabayihagiko rihuza isi n'isanzure zwe urumwe muri miliyoni 10 na zingahe kandi nazo ni wowe yego twigeze kubivuga iki kintu urimo kuvuga rero kirakomeye cyanashajije isi kugeza aho ngira ngo numwanditsi witwa Rick Warren yanditse igitabo cyitwa ngo What on Earth Am I Here For niyihe misiyo yanjye niki maze ku isi niki cyanzanye ku isi abanditsi benshi barigoronzoye babyandikaho bakabyandikaho ariko ugasanga nabanza amenye imizi ryareme wa mugani ryareme kutamenya imizi yawe nabanza amenye imizi ye azamenye icyo ibanze ryawe nturizi hanyuma ugasanga barakora icyo bita speculation munoza muri zandi miza rubunga ugasanga barizengurukaho gusa irage ry'u Rwanda rero bene Imana ryaje kumaraho ibyo ryaje gusubiza icyo gihe yego banza umenye niho azagira ubwenge yego noneho abone kumenya Imana niba twibuka neza na misima y'Imana muha nituze kuba mu mbabare neto hari umuntu wanditse ku rubuga ijoro zira kuri esheshatu witwa Vincent kugira ngo aba muri Canada yego ati ndabakunda ariko nkanga ukuntu mucana mu ijambo ndabakunda nkanga ukuntu mucana mu ijambo nanjye nabibwiwe n'undi Roba ndaye ko mutumiki nanjye nababwiwe n'indirimbo ko mutumiki nganirana umbabarire nawe ambabarire niwe nyumva si muke mu ijambo uyu ubwo nuko bije uriya wigeze uvuga twiye tubanga wo mbyo bitabo byanditswe ye kitabo cya Yesu cy'ubutumwa bwa kuri Yesu butanditswe bitabo bavumbuye inyuma bitarogiye muri byo kandi ari byo hari cyabajijwe hari aho bajeze kwa marezo yacu nayahe ngamba ni hafize kwa pfuye bajyahe yego Hano ngo urabaza amaherezo yanyu n'abapfuye baya wari wamenya aho bava anitangiriro ryayo icyo ni cyane niba utazi itangiriro ryawe utazi yava ahubwo wakunze kubaza itangiriro ryawe niho wamenya
iherezo azazi yava ntamenye ntamenye ni yaki ariko twanyumva urwanda ngo mu busa tuva muri imwe twongeye tugasubira muri imwe tuburamo rimwe twongeye tugasubiramo nibyo kuvuka no gupfa yego uva mu isanzure ry'ibanze ugasubira no mu ibanze upfuye ubwo rero yavugaga ati ibi ngibi byaho dutangirira naho twongera kuburira cyangwa turangiriza turavinyampeke tugire Kigali tugire mu mutima nako mu rugo rw'abami ariho mu ngongo yego urwo n'urugo ruziga buri rugendo uko nguko urabyumva kiraho rero tugira ngo umenye neza rwose ko ubutumwa bwa gutudumo dutatu nyampeke Kigali ngabwe cyangwa mu rugo rw'abami mu rugo kongo mu mutima no mu birenge ibyo byose ntacyo tutari cyo ubwo abana bavuga ibyo umuntu uzapfa mu iteruru uzatangira ntabazi nyampeke ngo azapfa mu iteruru ngo azapfa akikandagiza ibirenge yego akikandagira ndese arabivuga yego noneho rwose wenda twongiye kujya muri uwo mujyo wo kongera kwibutsa ibyo neza tanga ubutumwa bwa wisezu wisanzuye nongere kumuca mu ijoro rero nongere ambabarire na Vincent wabibaza na wambabarire oya wambabarire ahubwo muri kumfasha nturonganira byiza ariko umwe arya bihora ibyo navugaga ni cyane cyane cyo ngicyo cyo kumva ko ari nibintu bifatika ko atari ibintu gusa atari bidafatika gusa kuko kandi utwo tudomo dutatu nyine tuba dufatanye barimo akano k'akagozi kabifatanyishije irumva ariko wese ka kandi gatembe hano kwitwiraba kagaruza gatfunitse amasaro hano ku yego nk'uko amasara ameze nyine ko ku ikamba ry'umugabe kazi asanga kaba gashotse muganga kandi yego muzarebe neza rero nibyo ngibyo cyane cyane byo kumva ko kuko ari ukugira byo ndi sebedegede yavuze cyangwa bafutanze mu biganiro avuga ngo mugire ubuzima bwiza wanabikomojeho uvuga aho ngaho kwa mwima na mushirarongo ko iyo tugize ubwo bwenge nyine dushira irungu ko twumva Kigali Kigali bwo ni mu bwenge turima tugashira irungu ubwo tuba tubizi inyenzi dutangiye kubona icyerekezo tutakijabajaba tutazi iyo tuva n'iyo tujya ahubwo dutangiye kumva ko ubuzima bwacu bufite icyerekezo noneho nibwo nyine ubwo dutangira kwinjira muri urwo rumuri ruduza n'Imana noneho bikaba n'ibikorwa bizima mu buzima biguteza imbere we nk'umuntu ako bigateza n'imbere abawe bigateza n'imbere igihugu cyawe ugatangira kurema ibintu bizima kubera ko ufite icyerekezo koko iyo udafite icyerekezo nyine ukora ibintu utazi wenda uzi impamvu cyangwa ufite impamvu zitari nzo icyo gihe tubivugaho nyirishema yavugaga ko umuntu umeze atyo wuzuye neza atyo atembera mu bantu nibyo urimo kuvuga yego icyo gihe ntiyiharira icyo gihe ntiyiba ubwe urumva ahubwo aratemba nicyo urimo kuvuga mu buryo bufatika uramureba koko ukabona erigani nibi turimo gusakaza ibishobora gukuza abantu bishobora gukuza abantu ibare ryawo rikegera rwa rugori wa mugari yego hanyuma rero ubwo twatangiraga ibi biganiro ibyo ari byo byose na kanyirambare kugira ngo kajyeho ni ugukuza benirage bene Imana kugira ngo bazagere kuri ka irage ry'Imana kugira ngo bazagere kuri ka gatsima ka munani babone na ryabanga ry'ubudapfa ese shema ry'u Rwanda ubu ngubu mu kiragano cyacu muhe byacu ubu ngubu tugeze hehe wa mugandi ko ari naho dukwiye guhambura kugira ngo dukomeze urugendo tugana imwima na mushirarungu aho twavuye mwibanze tukagera nyampeke tukaje ariko ubwongurutse ibintu byinshi nabo barabyumva tukagera mu ngwe uko yaje uko yakomeje kudobya ibintu tukagera mu rugo rw'abami tukaza tukavuga iby'abanya by'abarurenge tukagaruka tukagira dute ubu ngubu tugeze ku tugeze he twegera umurigi ni wakubwira hageze ahaga nibyo dore ko bikoze niba twaravuze ibyamara ry'atatu irage ry'inyampekere ryagahima kibamba
yego tukavuga iryo yaragi rya kanyarwanda gahima kigali kanyarwanda bumva nuba uko gasaba umurwa mukuru wa nuyu kigali umusozi wa kigali niwo musozi muremure noneho tukavuga niragi ryo mugoro rwa bamirya yuhi gahima yego na maraje atatu kandi buriragi ryo cyaba bagahima ni 39 yuko bya gatatu ibyo bya 17 ubona no vuti rugwiza kuno kwa mutaneshwa zarinde ko bayubaranye kana bari yuhi we azari muhuza ayo maraje yego ni uhuza ayo maraje hari nabi inkotamiye iragi ryabo ni 39 nabo urumva nibo anyuramo yanyuzemo ariko wibuke ko hari ahantu tugenda tugapfundika tukavuga ngo ibingibi tuzaba tubivugaho inkota niyi yego hari ibintu tuba dukwiye kugenda dupfundura wa mugani reka twabivuga kwa byo inkota niyi yego munganje ya nyameke yego urumva ibi twabivuze inkota niyi munganje ya nyameke aho wari utwaye inkota yatangiye ntabaza yego abandi mu birenge noneho nabone 39 kuno nabone 39 39 FPR 39 nayo 39 niryo rage rya gahima batangije baranyuze Kigali n'ubundi mu gusibura yego 39 muri rage rya kanyarwanda gahima rikagomba kugera kuri ngabwe urumva aho muhuza maragi yego Yuhi Musinga Gabriel ari huze umarage twari twabonye mbere ko ngo ingabe yi mu Rwanda yego hari bazi na ingabe yi mu Rwanda yego ufite 38 nk'ingabe kwiba ni nko kwimyinwa kwiba yi mu Rwanda rumugiyemo rero kugiyemo yego none wakaza rero umwami ngo akime ingabe yego rugwiza kunirwa mutaneshwa yimye bazi na ingabe urumva niyo mpamvu bikorwa byose ari ntambara ye kugeza n'uyu munsi kandi mu minsi mike agiye kwambara yuhi ntarayambara buriya mu isanzure ntarambara yuhi yego niyambara yuhi muri iyi minsi biraba bibi arenda kwambara yuhi ibintu bihinduka byose agiye kwambara yuhi kandi ashobora kudashyira umwaka atayambaye inyota ya yuhi ya yuhi mu isanzure yego ubwo rero buri kintu tufite banze twumva ikingiki iki tuzatugaragarizaho abantu bageze kizabitugaragariza nikizabigaragaza abazumva nuko azashyirwa mu ntwaro z'igihugu nadashyirwa mu ntwaro z'igihugu abantu batarabyumva yego urumva urwamutaneshwa rugwiza kuri urwamutaneshwa nadashyira mu ntwaro z'u Rwanda bizaba bitari uyoboye umarage yosko kuva byatangira inkota niyi kugeza ajyana byose kuri muhabura bimuvuga izina rye kugeza aranya binyuze igikoba kugeza abinyuza tabakwe tebakwe kugeza binyuze matimba kugeza binyuze na kwijuru sende kugeza bigiragara no kuri Kigali kugeza bigeza ha bigeza kugeza anarengera bindi yagiye n'Imana akoresheje umuriro ahiri kumuyaga rurenge n'umuriro uhindunisha isi umushyitsi yego aho ari no muntu amba ngo abeza babuze wabo agomba kubagarura abeza babuzi wabo kandi mwibanze mbere yuko navukira kuri nusi yari yahize aba ngo nzabagarura bose mu rugore abatuye yego ariko azabanza kurwanda rwe rugore aha urumva ibyo byose ni ibirango nibyo bita ibizi biti none wavuta tugeze rero byo byaho tugeze wabaye tutugeze umuntu wese wumva ibingibi arumva ko ari kurya yego Kumu na datuga no mutsi nibishimba na kawunga nibigori gusa. Naba tu telefone. Nibi hari bigutuga bani. Niba mbeshya wese agira umbeshyuza. Umuntu ariho nabataki bashaka kurya nabataryama na saa 10 saa 9 cyangwa kigani cyaho bashaka kurya nkuko abivuze. Bakacyumva kabiri. Ubwo no kurya ni irake no kugira ngo bagire imwe barumva bashaka kugira imwima. Kwima barashyugumbwa kuko bari basanzwe bamaze igihe bafite bwaki ariyo bita irungu baragera irungu barashyira irungu ko bageze mwima na mushorongo kandi nuko kari agasoza kitwa mwima na mushorongo kaho kitwa rungu kitwa garungu ariko rwabugira cyo kwatura ejo bundi ati no ntabwo bwami hitura ngo na rungu yabaye mushira rungu yego ubwo kuva ku mabaho rwabugiye kugeza uyu munsi niho bene yo n'Imana tangiye gushira irungu kuko hahoze bahoze bari irungu
ubu ni mwimana amasharongo bakimba gakirirungu yego maze kwimba gakirirungu rero umujyanwa mu rugo rw'abami aho murya nyirizina amafunguro yagatsima kamunane yabagari udapfa ugwambaza ko tutugezehe turekeze mwimana amasharongo yego nitwagera muzabwira cyangwa tuzabwira nibyo kubera ko impamvu uvuze ngo haraba bari mu gushyugumbwa bashaka gukura gushira iyo kwashi bagira bate nuko ari umuntu ugira atya akavuga ati ariko yamibari turashaka kuyiga niyo byaba ari kishingiyeho rero imibari gitondo tukagera rya ariko turashaka cyari kincitse yego yamari shingiye kuri bya bintu bitatu eh bitatu iyo bagira ngo menye izina rya niba ari shami riganywa mu gatatu iteka umumizi mu mutima no mu murugore no murugore nuko yigwa iteka ubwo ibaza kunyuzwa mu rugo rw'abami ikanyuzwa kuri Kigali ikarengezwa inyampeke impamvu avuga ngo niba tuvuga shami isakara ni kangahe kwavuze kuri kangahe 90 na kangahe ni ubyibuka ntabwo byibuka no kuba wereka tuvuga nyirishema yego tega bangomo gatatu ni nari na shema eh ubwo kimwe gice kimwe kiba ari ukuri mu mizi ikindi kikaba ukuri mu mutima ikindi kikaba ukuri mu rugo mu rugori urumva yego aho niho umenyera ukuri ko kubaho kwawe iyo tuvuga mission to tuvuga ngo kubaho kwawe umaze iki kubaho kwawe gusobanuye iki hano kubaho kwawe gusobanuye ni bita mission niba tuvuga ngo kubaho kwawe witwa shami wenda tutacemo ibi bintu za muri ubwo buryo busanzwe kuvuga ngo shami vuga sakara koko no gusakaza ushaka gusohora vuga ikintu kimwe gusa kugira ngo uvugire kuri hano kuri iyi iyo uyu munsi si radio rwanda yakoraga sinizindi ukoraho usanga kugira ngo kubaho kwawe nyirize mvuga ngo kugezeho ari imana yakanyira mbare ugomba gusakariza kuri Kigali sakara muri Saint Paul ivuga sakara ukabasha mitwa sakara ariko ari iki kintu kimwe cyo navukiye ubwo ukigezeho zimihanda naciye washatse ashatse yavuga nka musaza ati ni Yesu gushya simiyoni oya simiyoni tubwira tuganira n'impyisi yego imyaka ibiri mubwira nenda tumubwira ibyo byose ati nebo napfunga sinene ati nigende yego ati ni ibyo kubagarurira gi Rwanda mu ndenyo ni ngwa ngo umusaza ruhatana yego ukuze kuruta bubu ngo si igisimba sabyinyo simbyise ngo numusaza ni igisabo niruhatana niruhatana aha urumva kandi yahatana ibyo bintu kubiburanira kugeza rigari mu ndenyo ariko reka ariko ari ndimisi yashigaje ehe imwe aho ari ahagaze agiye kuba umugabo ariho araruhuka ariho araruhuka ariko arenda kugaruka ariko azaba umugabo ko urubanza rwaratangiye mu isanzu yego tuvuga urubanza rwo mu isanzu ntabwo uruzi wowe ntabwo uruzi hari igihe abadage n'abanyamerika n'ababirigi n'abafaransa n'abongereza baga biberere yego rero bakaba na Afrika bana bibiburana tutabizi yego maranyije bazaba yego turi kwisi abantu ari kutu mwisanzu ari urubanza abantu bari mu kutubura aba ngo hazindi wowe ushaka ibi uhazindi yatije ko mpazi kahima kibamba nkaba mpazi amazi menge amazi yihanga amazi nde uhazindi nabo ti muhazi ko mpazi gihanga gasabo ko mpazi haruguru hari ikigaro cya gihanga ko mpazi ubukara ko mpazi rukara ko mpazi uhazi nde ko icyo akazi urumva akazi yego kibogwa kazi umwami kaza kazi rero ukangaga hazi umwe akazi kanyu nakaye yego ibyo bibazwa ubwo rubanza rwa n'ukeneye ibimenyetso ariko twitwe tubimenye ntabwo se bizumva ngo yowe wagiye bamuburana mu isanzure cyane ngo wabonye umwana mugaragu wanjye ngo ariko nuko wagize ukuntu nuku yego hanyuma aza kwivumbura nanone hanyuma baramubwira ngo kenyera tuburane yumva ngo nde mu muyaga wari he ngo imvura ituruka he umva yabajijwe ibintu byinshi yego naho ngaho rero turi naho ngaho tugana nkuko murimo kubyumva turagenda tugana
kugatsima ka munani turagenda tugana hariya nyine tukunze karibwe ariko ndabimye yakubwiye ko turiho tugana imwima karibwe ndabimye nagatsima kabami kandi uyu mudamu yatubwiye ko turiho twiga ubwenge kwiga subwo ubwenge twarabomenye rero wabajije icyerekezo aracyari ibyo kumenya yego aracyari ibyo kumenya mbere yuko twima tugashira irungu yego tukabona n'iryo banga ry'agatsima kamwe none se ntitwari tuzi ko hari icyo tuzi uyu mubyeyi yaza atubwira biriya tukavuga tuti hari ibyari bitsigaye inyuma ndabona rero bigeze mu ngabo ya Rwanda sinzi niba ndashaka kugira ngo twakire abaturage kugira ngo twakire noneho urabizi uyu mudamu yavuze ikintu kiza ibintu bifatika ntushaka kugira ngo umugore iteko shika ryarabyemeje umugore kuvuga umugore koko ariko batabije kuvuga usuzuguye ni umugore mwiza ko uvuga ni madamu ko twatubye ari impaka ni umugore mwiza yavuze ibintu bifatika twaratangiye twaratangiye nyamiki ubuturo turamenya ubwenge kumenya ubwenge rero nibyo bizatuma tumenya Imana sibyo biragaragara aho tugeze kuko nicyo icyerekezo nicyo watinzeho kandi ko icyerekezo ni ikintu ngombwa umuntu udafite icyerekezo urumva ntahaba yerekeza nyine rushyizanga rero nawe cyakubajije ngo tugeze hehe ntabwo turagera iyo tujya haracyari byinshi byo kumenya haracyari byinshi byo kumenya rwose ubwenge turacyabwiga turacyarwana n'imibare y'isanzure turacyarwana n'ururimi rw'urumuri kuboneka no kurusoma ntabwo rero twavuga ko twageze iyo tujya ntabwo turagera mu rugori rw'abami turacyari aho za mwima nyine cyangwa tugeze za kamonyi wumve Rukizangabo hari ukuva Nyampeke ugenda ukanyura Kigali yego ukazakomeza za mwima na Mushirarungu ujya mu rugori rw'abami yego vugize Inyanza aracyahari icyerekezo ariko uracyumvaho cyerekera icyerekezo cyo kirumvikana ahubwo ikintu mwavuze ko turi kurya ubwo nyine mu biro rya Kawunga nk'uko yavugaga n'ibigori n'ibyo byose ko nyine twe bare cyangwa ubwenge buri kurya urumuri kubera ibyo duhabwa bari urumuri turi kurya ariko turi no gukanguka kugira ngo niyo mpamvu biba ari ngombwa no gusangiza abandi n'ubyihererane kuko na buri wese nyine aba afite icyo atanga nk'uko wabivugaga buri wese afite akamaro ntabwo ari nka bya bindi twize mu madini ko hari akaba afite akamaro kihariye oya buri wese afite akamaro ke ahubwo nuko tutaba tubizi nk'uko bivuze ko hari igihe babyihishe mu mazina afite nyine icyamuzanye ariko wenda atabizi ariko iyo twinjiye muri urwo rumuri nibwo ugenda wenda utabizi neza ariko ukagenda ubona icyerekezo ubona aho ushyira ikirenge urarumurikirwa ukamurikira n'abandi kandi nabo bakakumurikira kubera ko buri wese afite akamaro kandi afite icyo yatanga ugenda ushyiraho umenya aho ushyira ikirenge ikintu cyiza cyane kubera ko muri iyi sa kenshi ni ugukukuza ni ugushaka aho ushinga ikirenge ndatekereza ko rero niba ari ibyo ngibyo tugeze muri wa mwanya wo gusangira n'abatwumva amasaha arihuta cyane kandi mu batwumva twumvamo byinshi tumenye naho abantu bageze barya wa mugadi abantu bageze muri rwa rugendo rwacu twatangiye kugenda nimero yacu ya telefone bigeze kunshinja ko ngendana n'abatangiranye nanjye abakitwumva singendane nabo niyo mpamvu uvuga nimero yacu ya telefone ni 0 7 8 2 3 3 5 6 5 9 iyo ngiyo ni MTN Airtel ni 0 7 3 7 9 6 9 6 MTN irekanye isubiremo 0 7 8 3 3 5 6 5 9 tugatangira kubakira icyo dufata ni inyunganizi ni ikibazo uretse kwakira umuntu gato yego hari ubutumwa afite hari umuntu witwa Abasa yambaye ubutumwa ngo uwitwa Tuyizere yego uhora utelefona ngo akeneye ko bazavugana yambwiye ngo nudatanga ubutumwa birakureba Abasa akeneye witwa Tuyizere uhora utelefona ngo bazavugane ubwo rero yambwiye ko
manomero ubundeta kuri telefone kutwazia ya Twizere. Yego. Ana kuri telefone kutubimenye. Ngo Twizere neza ku telefone. Cyangwa niba natwumva. Yego. Tugiye kumuha numero ya basa za mu telefone bavugana ngo afite ubwo butumwa. Yego. Sibyo? Ah. Yego rero mugiye Twizere niba ari buze abasa numero ye ubwo arayaza kuyandika. Twizere abari kuri radio iteka. Abari kuri radio iteka. No muntu witwa Shumbusho abasa tere numero afite. Ubwo Twizere imenye muhamagara za muhamagara. Yego. Iyo numero ye abonda ntago tuvuye yambwiye kuri ndabitanga birandeba mayiwe urabitanze bumva ndabona afite inomero ebyiri ariko ndabona ari za Airtel ni 076 36 43 203 isubiremo 07 36 46 03 none shubusho abasa arifite nindi ya 07 36 41 03 turaza kubisubiramo nituza kwikura Twizere nada telefona ubwo turaza kubimusubiriramo cyane na telefona turimusubiriramo yego na telefona numva ko twumva niba tabyumvise abafasha gakaramo n'isubiramo yatandika ni yakugerere cyamushakira yakubwiye ngo mufite ubutumwa kubibaza abazi agomba kuba yarasiwe kandi siko yarasirwa kenshi uriya muntu niyo mpamvu nabitayeho yego reka twakire noneho telefone hari abantu bari bageze ku murongo wa telefone ariko twari tugitanga ubwo butumwa noneho rero turagarutse mushobora kudutelefona noneho kuri 0783 33 56 65 9 hanyuma tukabakira abari bageze ku murongo noneho mwatangira mugatelefona tukareba ukuntu twabyikuburamo icyo mbabwira cyo nuko urumva abantu baba batangiye no kuha no kuhamenyanira urumva abasa yahamenyaniye na Twizere allo allo niwe ni Twizere arya Twizere uherereye Inosa witwa Inosa yego utuye he ihoza nzira ryawe ariko ntabwo rimeze neza shyiraho radio shyira umunwa neza niyigire ku ruhande yuko yabonerezo ahubwo reka nze turakumvise noneho yari umutabazi nashakaga bwo kumenya ibijyanye na iriya mibare yego umaze iminsi mubivuga nkabeza bimwe mubimbangamiye hari ibintu njya gukora nkumva isanzure rimorera irambuza ko ngira icyo nongeraho kuko nabisobanukirwa mumaze iminsi mubivuga numva mfite amatsiko yo kubimenya hariyo i Musanze ubu ngubu mpamagaye ndi muri Kigali hari ibyo nayo ndimo guhakora ariko mu minsi iri imbere ndasubira i Musanze ntabwo nayivuze ntireka mbahamagara ubundi nagerageza agasimba afatisha ye tubwire ngo bigenda bite hari ibijyanye no kwisobanukirwa hari ibyo maze iminsi ngerageza gukora rimwe na rimwe iyo ngerageje kubikora nsa nk'uri guhatiza mba meze nk'ahari telekomande irimo kumbuza kugira icyo nongeraho nkawe gukunda ubikora ariko ubushize mwarimo musobanura ibijyanye n'uburyo cy'umuntu amenya misiyo ye n'uyu munsi mugiye mubisubiramo ikiganiro nawe nagikurikiranye numvise n'ukuntu umubyeyi yaturutse ibwota amasimbi aje gutanga ubutumwa bwe ngize amahirwe yo kuba yenduye umunsi mfatishije umurongo ndimo kwibaza ni mbese nabona aderese guteza ba sevidegede hari ikintu kijyanye no gusobanukirwa iriya mibare n'ukuntu umuntu ayibuza n'amazina ye cyangwa n'ibindi bisobanuro by'ibindi bintu ibyo bintu se ko twari ibyerekeranye n'iriya mibare twari twavuze ko tuzabikoraho ikiganiro cyihariye ndetse byaba ngombwa hakabaho no kwicara mu ishuri cyangwa se n'iryo ushaka n'iryo ushaka shonje wishyuwe ihangane byose ntacyo nsigaje inyuma
dekada shondo hishiwe hanga akabanyeshuri babanze bagire kumubare ukwiye ngo ishuri itangire ntabwo turiyumvamo ko ryatangira ntabwo turiyumvamo ko ryatangira keretse bishobotse ko abantu bakubwira imibare yawe wowe yamazina yawe ariko ubundi ibyerekeranye no kwiga ntabwo biragera ngaho noneho kwangana bagufasha ho gato woheze amazina yawe n'insibo yawe arayohereza ese ni wawe kuri 078 yego 078 kanze yandike muri telefone ehe 078 wabyanditse yego 61 60 yego 21 Ye uzorize ibyo bibazo byawe kuri iyo nimero ko abari ntibahite bafatira ahubwo niwe tubi niwe tubyemereye tubyemereye arya witwe Inosa Pore pore Inosa uzandike ngo nitwa Pore pore Inosa ni njyewe washakaga kumenya uzandike ariko se Pore pore hago uhereye kuri iryo ngiryo mu busizi hago umva kuri Pore pore nyine ihangane Gaurul, nu kuri mu mezi batabeye bakwi. Allo. Murabije hinama. Allo. Eh muraho. Muriho. Eh muravugana na Twizere Steve. Nuko ubutumwa bwawe wabwumvise? Ntago nigeze menya neza niba nige kuko ari nigeze kumva rundi witwa Twizere na wujyo hamagara. Yabaye. Arya Twizere wa wundi ujyama suwi kanone. Niba ari wowe niba tari nawe. Mwese muzavugane nawe. Mwese. Mwese muzavugane nawe. Ibyo twatanze ubikurikire. Yego. Ntuzo yavuze mwese muzamuhamagara. Bitwa batwize. Yego cyane. Urumva? Eh. Muri bazi na murumwe. Yego. Murumwe ga. Tuyize utuye he? Ni Kanombe niho. Ariko bose numva ari uwo. Wi Kanombe. Birashoboka ari uwa Kanombe girango akaba n'uwa Kabeza. Birashoboka. Yego ngaho rero telefone ye igize ngirango akabazo sinzi niba ari amafaranga mushiranye simbizi ariko ubwo abantu bose bitwa batuyizere azicangurira azahitamo uwariwe urese azagemo. Alo. Yego muraho. Niko nturo we wari waragiye ibindi ngaho funga radio yawe gato. Yego nshuti ya nturo muraho mwakagira basomye ufite amahoro yose namwe mugira yandi. Yego turaho rwose tumeze neza muraho nturo ibindi aho shema ry'u Rwanda rwose. Yego aho nyiri manzi y'abagabo. Yego ingabo ya Rwanda rwose araho. Yego arakumva yanagusuje araho rwose arasuruta. Yego utiki rero nturo we utiki karame ntu utuzaniye iki warumaze iminsi he. Yego ngaho tubwire rero dupfunyurireho twumve cyangwa se niba hari icyo ushaka ko twakushyirira mu mucyo nabyo tukubwire. Wabimenye nturo. Yego. Ndabasaba rwose mukunze gukoresha Bible. Yego. Narabikunze cyane ni amateka manini cyane. Ndabasha gukuruza abanyu none nagira ngo mbinginge musomere mbahe Bible mbahe amateka ibiri muri Bible. Yego. Murebe Ezira giye kudukubita ingiri
cyane yego rwose rwati bible gamba ehe muri ezira rero ezira gice cya gatatu ati iki umurongo wa 11 kugeza kuri 13 yego ubwo nimwe mbwira ngo mubifate yego na bindi nje se byage se ndubisome yee ariko ntiwavugamo nta bibiliya dufite hano ntiwabivugamo muri make uko wavuga niba hari ukuntu uhazi mu mutwe mama nturo wampange we ndabizi mu mutwe cyane ikibazo rero mfite bayiburi ndi kure ntacyo nta kuntu mwagira hano mubishyira muri mpuza zanyu gukorana buhanga ryanyu aho ariko mukazabisoma yego none mwamara kubisoma mukabyuza yego mwamara kubyuza mukambwira gutoka ibintu ariko niba uvuga uti ibyo ngibyo ni ibyanyu biragaragara ko ufite uhuza icyo bivuga ariko mubisomye mukabyi none mubisomye yego nibwo nababwira ibyo ntekereza kuri aya magambo abirimo yego murezira no muri Hagayi no muri Nehemiya noneho mukamenya nenda kubabwira kandi kiri muri aya mateka mwigisha kiri muri ibyo namwe yego mba ndakanuru ariko mubisomye yego turimo gutekinika tubireba yemo n'umuse na ntoro cyane ariko ndabona bitari mu kudukunda nihuza nzira rigenda buhoro bakundira muri abahanga mu bintu n'ibi aze mubisome hanyuma mbabwire nturo amahe urayifite aho wayibonye ezira utari mpyisi nogo yawe niba yawe we kandi ntacyo bidutwaye ora ufite icyongereza ni igifaransa ezira ndayibonye cyo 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 gatatu yego umurongo wa 12 kugeza kuri 13 umva ni bigufi cyane ni bigufi rwose ntabwo nyasoma bible mu bintu bya karande ibintu byimbwa nena ya karaka yatayi homo ariko ndagukunda arya no ufite imyaka ingaho ubu ngo ufite imyaka n'inkiyishiyone mirongo inani nini cyane kubibona ariko biri kugenda gahoro biragenda buhoro ibyo ntabwo ushobora kuzisoma ntacyo reka tubishakishe abandi bazi yego reka tubishakishe twitonze nturo birashoboka ko wakongera yego nitwongera turabisoma yego ni mu hagataho noneho nturo yego ibintu birakomeye noneho kugira ngo mwigishe abantu bige ibyava ku giti cyanjye yego naha nzahera tukavuga ibi bihatse ibindi byinshi ye bihatse ibindi reka mbabwire ariko ndabizigamye nimubaze musome ibintu muzabigirire umwanya mubihe umwanya hanyuma tubiganire arajya guseduka ngo atubwire rwose impanuro ya mukuru umwe buriya hari impamvu reka tubyubahe dutyo yego sana sonuro nuko yego iyo mirongo yose bayanditse akoze cyane ni ezira gatatu 11 12 13 nyira wazanye nkareba ariko niba waba wabigezeho ntahagaye yavuze se alo Muraho. Nahageze. Witwa? Sonia Mvekanombe. Ntawe sinumva izina neza. Sonia. Icyo. Yego. Nari mfite akabazo nshaka kubabaza. Ariko ubushize waranadutelefoniye ndi. Sonia ndakwibutse. Yego. Hari abantu nashakaga kubabaza mutubwire bamubavuga nkaho mubasobanukira ariko twebwe ntitubashe kubasobanukirwa ko mwatumurikira natwe tukabamenya abantu witwa Rugwiza Kurinda rwa Mutaneshwa na Bazina w'Ingabe yego uravuga uti ninde muri make ninde wabafashe gutyo se
Reka tukubwire umwe. Niko. Reka tukubwire umwe. Reka tukubwire umwe. Turaza kumumubwira ubwo nyine. Ngo turamukubwira. Yego urakoze cyane. Nibyo gusa? Nibyo cyane kuko mwamubazwa nka mwasobanukiye ariko twe tukabataba mu nama. Yego. Nuko nuko ariko soni umva. Nibyo. Urakoze aratuzimbuza byinshi. Nuko ahanyuma rero nturo icyo yavugaga ni Ezra igice cya gatatu igice cya gatatu ku murongo wa 12 na rimwe kugera kuri 13. Ngo bikiranya basinyiza Uwiteka mushima bati erega Uwiteka ni mwiza n'imbabazi agirira Abisirayeli zihoraho iteka ryose, maze abantu bose barangurura amajwi arenga basinyiza Uwiteka kuko urufatiro rw'inzu ye rushinzwe. Ariko benshi mu batambyi n'abarewi n'abatware bamazu ya basekuruza aba basaza bari babonye inzu ya mbere babonye urufatiro rw'inzu rushinzwe imbere yabo bararira cyane baboroga, abandi benshi basakuza cyane bishima, bituma abantu batabasha gutandukanya ijwi ry'ibyishimo by'abantu n'ijwi ryo kurira kwabo, kuko abantu basakuzaga amajwi arenga urusaku rukagera kuri. Ariko ahantu nanjye nigeze gushaka kuhamenya neza ni iyihe mpamvu yatumye bariya basaza barira bari bazi urufatiro rw'inzu ya mbere babonye urw'iya kabiri ngo bararira, sinzi icyatumye barira. Niba ari emosiyo niba ari emosiyo wenda nuko tutasiyo muntu watubwira umva ko ari n'umusaza wenda araza kutubwira izo mfatizo zombi azireba. Ariko ikivugwa cyo nuko bubaka urusengero rwa kabiri yego abayisiraheli urwa mbere rwasenywe n'abanekanetsoro yego noneho bakagaruka muve mu iyo kwa Burundi bavuye baburundi ubwo abato bagomba kumara nyine ngo mu myaka 70 mu bunyagi yego noneho abato bagarutse badafite batari baramenye rwa mbere yego baraneze bacyatusengera bagarutse abasaza bati yeba abana ragoye ati sha ati n'ubwo ntagarutsengera yaje rwa mbere bamwe barareraga abandi bakishima naho abihagaritse yego nibyo ubwo nturo nuza tubwire naza ku telefona aratubwira insibo yabyo yego ubundi surwiza rwa ruru n'urwambere aba rero bubatsaga agato kandi bakibwira ko ari ko gakora abasaza bari baruzi bati ntabyo ariko kugira ngo ukirwa mbere halo yego niriweho majyambere majyambere uraho yego aryo tuye mugatenga yego di ni mugatenga rwose ngaho ujya ku ijambo twumve noneho muri muri bwa butatu rwose muri kumwe n'ikizema muri kuzuzanya neza yeye tubwiye ngo ntabwo tufite wari watubwiye ko ari ikibura ndabashimye rwose ukuntu muri kuzuzanya ndabishimye ahera ko utari bugaruke kuri gakondo ndavuga uyu mwana w'umukobwa hari imibare nagira ngo munsobanurire 936 mwambwira icyo bivuga ntabwo turabizaho rwose tubabarire 936 umunsi tuzabizaho ntabwo turabizaho ihangane rwose wasanga se bitegeta wanditse akaza kumubwira yego yego urakoze nawe yego ngo icyo urwa mbere rwarushaga urwa kabiri ngo cyari icyo rugiye kuko urwa mbere rwari imisanduku y'isezerano icyo gihe rero bari barayinyaze uretse gato urwa kabiri urwa mbere rwari rwiza cyane ariko rukagira ikintu cyitwa isanduku y'isezerano yego urwa kabiri ntirwari rwiza nk'urwa mbere ariko nta sanduku y'isezerano yari irimo ubwo rutundi nuruhe ubwo niyo isako isako urwa mbere urwa mbere rwari rwari imisanduku y'isezerano umva kandi ibyo twavuze byose ntimwabyumvise isanduku y'isezerano ni amahano amasezerano ni amahano bo basinye ku ntare yo gusinya n'imana bazana imana karemano ni iy'amahano navuze kuri bo kuri bo y'amahano nazi bwiza ni amahano none se bari babizi niyo mpamvu isanduku yagomba gukurwamo yari yanditse muri Yeremiya ngo iyo sanduku muba ngo izagira igihe buri ngo kandi ngo ntihazajye n'ushakisha yarengeye izabura ahubwo urwa kabiri rwacu rwa mbere rwajemo irage Yesu kamera n'umwana w'irage
Kamerano yego Kamerano rugarurira iki ah n'icyo rwa kabiri rwarujije rwa mbere rwa mbere uko rwinjiye rwarugira iki ubwo sa basaza bari babisobanukiwe bari babisobanukiwe nyine bari bazi ko banyazwe n'uyu munsi ndabwo arabikundira karemano yego Ati mwabonye katedrale hana hana yego rwose n'abasengere bose baje bose eh na cyakibumbano kiri hariya kiri niwe iki byose na pa na pastor ko bavuye niki byose niki byose eh arabaye bavuga ibi nk'ibi ngibi ndakwa barasinzira baturimba ikine biki baturimba komuza yingwa imana z'i Rwanda eh komuza imana z'i Rwanda kandi turuvuganira iki Yego kandi bazanye kandi umuntu azanye nibyo yego telefone rero iracyafunguye turacyakeneye abantu bagera nko muri hari turacyafite akantu na na nturo aramutsa twumva ya telefone akatubwira icyo yashaka kuvuga allo yego uraho muraho neza muhorana amahoro y'Imana kamerano yego nanya gupfundikira ukabuje mbere ugize gupfundikira byuki Nta kibazo. Nta kibazo. Uze kugaruka. Ubwo hari impamvu? Eh, gusa nitwa Umugisha Yoasi amazina y'ababyeyi. Yego. Ariko izina kirarye irake ryo mubami ni Sebitegede bivuga inganzi y'abami mu mana kamerano. Yego. Ubwo rero nagira ngo ndangire ba bandi bajya basoma mu ngenga bihe uwitwa Yobu. Yobu burya nibyo bivuga Mikayire cyangwa se hano bitaga Yuhi cyangwa se bakamwita bakavuga Benirage Benirage nibyo bita Yobu ni nko kugura ngo ya Yobu aka kanyu kibyumva ya Yobu ya Yobu mbe eh Yobu ya Yobu ya Yobu ubwo ndabanza kubarangira aho mu ngenga bihe ya Yobu igice cya 32 bivuga ubundi 32 nibyo bivuga ngo itaba cyangwa se dawe 32 bivuga itaba cyangwa se dawe ubwo ndashaka kubasomera ku murongo wa 8 aya magambo aravuga ngo igice cya 32 murongo wa 8 w'igice cyayo bunyine yego ngo ariko mu bantu harimo umwuka kandi guhumeka kwishobora byose niko kubaha kujijuka urumva umwuka rero turimo iyo tuhumetse mwariho muvuga nyine ibyerekeye ibyo kurya ibyo kunywa umuntu akagira ibimutunga byo mu mubiri mu maraso ariko noneho ubu iyo turiho twumva amateka muziyasa tukavugana n'aba babyeyi bacu bamwe ndetse barimo n'uwabonekeye uwo mushiki wacu akaza ari mama we yego Yobwo tuhura naramubashije ni uwa kuboneke kwa ngo menye imbaraga zimusunika zimufasha yaba kiri watu ntakiriho mbwira izina rye kuko burya izina ni ryo muntu ubwo yarimbwiraga mu isanzure iyo biriya twita universe ariko tukabaza rya zuba ryo hagati naryo rigira imirasire rikura ku mutagara w'inkuba yambwiye izina rye mbaza iryo sanzure sanga rifite umubare 118 ijana 18 bivuga imana y'inkuba ubwo kugira ngo ubone 200 ni uko wanditse ushobora gushyiraho Yobu cyangwa ugashyiraho Mikayire cyangwa se ugashyiraho Yuhi yego ubwo ni 60 noneho rero ni uyu mwuka ugufasha noneho tureba rero Yuhi wacu ariwe Musinga rugwiza kurira rwa Mutanejo ubwo niwe witwaga Gaburiyeli kuko niwe ugendana cyane no kumenya nyababyeyi cyangwa icyayibumbiyemo nk'uko tubibona hariya mu byanditswe bitubwira ngo Mariya ngo Gaburiyeli ngo aragenda no kwa Mariya aramubwira ati igihe iki n'iki uzasama inda uzabyara umwana we uzamwita aya mazina ya nayo yabaga rero abizi kuko tubona yuko ngo uwo mwuka naza azenda ku byanjye kandi azabibamenyesha kandi azababwira byose azababwira n'ibyenda kuba iyo rero mama w'umuntu cyangwa se umubyeyi yatashye ukamwiyumvamo nawe akakwiyumvamo igihe kikagera akakuboneshereza umenya yuko ubwo uwo mubyeyi niba yari afite umubare 118 uwamusunikaga yari Gaburiyeli kukongeraho 82 kugira ngo noneho abwire uwa jambo ati mwana wanjye
usigaye wambaye uri mu mubiri ariko none ndu umwuka ugufasha kugira ngo ukorere agakiza nawe tuzongere tubashe kubona urugero ntujuje cyangwa se nagiye ntujuje gukiranuka kugira ngo nanjye kuri kanzu yawe zabonekeho nambaye unatseho nk'inyenyeri nanjye ngutatseho nk'inyenyeri niyo gituma rero Bibiliya ivuga ngo ngo aba ngo Imana ngo ngo abamarayika n'imyuka ikorera abazaragwa agakiza abamarayika muzabisome mu Baheburayo ngo ni imyuka ikorera abazaragwa agakiza ubwo nitwe ba bosi umva none iyo twebwe rwarugera ababyeyi bacu bagiye nk'aba bikenda na kane twibuka batarashoje urwo rugero kubera yuko inyigi uburozi bw'inyigisho mbi bwabakuye muri gakondo yabo baragombaga kusanya natwe ikizi niyo mpamvu tugomba kwihuza nabo nabo bakaba muri twe tukaba muri twe tukaba muri bo rwa rugero batujuje tukarwuzuza turi muri uyu mubiri tukuzuzanya ikizi nabo aho ugiye hose ukarindwa amajya n'amazi aho ugiye hose ukarindwa amajya n'amazi kuko baturimo ni amaraso yabo tutakwihakana natwe kandi ni ayabo tutakwihakana niyo mpamvu rero twongeye gusabana nabo tubari rwa rumuri rwogera mu Rwanda rw'iyo no mu Rwanda rw'iyo nicyo gituma n'uwo ari iyo ngiyo urumva ni muri Canada ariko yamusanze ari hano umubiri we uri hano ubwo urumva rero wa mwuka utagira imipaka niwe wongera kuvuga ati mwana wanjye wongera uba urumuri ariko uturutse mu isoko muziri w'uburi we hanyuma bwa butatu bwuzure noneho tubashe kuba urumuri rutagomba kujyaho intonga hanyuma tumurikira abari mu birere bine by'isi natwe abari mu birere bine by'isanzure noneho tubashe noneho kwiyumvana namo rwa rumuri noneho tubashe gushinga ikirenge hatari mu wa mwijima wacuritswe hano mu Rwanda n'uburezi buruzi noneho ugenda ukurwaho n'urwo rumuri rugenda ruva mu bacu twongera gusabana nabo nabo bagasabana nabo murakoze cyane ngaho urwo rumuri ariko nari ngiye kukubaza ni ikibazo ngiye kukubaza ntari nakakubajije ubana ute na bene so bo mu idini nabane data mberuka bene data bo mu idini nani gatandatu yampaye inka yanjye ubundi ndi mu mwuka utagira imipaka barabizi nabo uzaba baza bimatahiro mu badivantise niho meruka icyo gihe maze kurambikaho ibiganza na pasitori Rwakigarama Rose wari umudeparitoma mukuru hanyuma se bene so iyo muhuye baragusuhuza cyangwa bumva uri umuyobe oya bene data ahubwo naho ndi babifuza ko bagira amateraniro nkaza ariko nkabwira nti reka noneho tujye ubutumwa njya mbutangira muri ndi umunyarwanda kuko ndi umunyarwanda ntirobanura amadini ahubwo buri muntu wese wumvise ukuri yiyumvamo kuzaba intwarane mu ntwari kugira ngo yubake u Rwanda rwe yubake bene irage yubake bene Imana atarebye amadini atarebye amoko atarebye amasura ahubwo kumva twese turi bene irage bene Imana bagomba kuzaba mu Imana imwe muri gakondo imwe mu isoko imwe mu gihugu kimwe hari umuntu nagira ngo udufashe hari umuntu w'igi wahehera ngira ngo ni yitwa izina rye riranyisobwe niba ari mirongo niba nindi majyambere aratwifashije aravuze ati 936 ngira ngo ati bivuze iki ndavuga ngo ndaza kukwitabaza kuko biba hafi yawe cyane niba byaba bikuri hafi wa mudusubiriza 9900 iyo bimaze kurenga 200 yego uba ugomba gushaka igena kuri rigomba kugira imibare itatu ariko iri hasi mu mizi ubwo ni ukuvuga ngo ufata 9 ukongeraho 3 ukabona 126 ubwo ubonye ikinyarwanda cyangwa ubonye sabi imana sabi zeze yego ukongeraho 999 bivuga ubwonko iyo wongeye ukabona 225 ushaka uburyo ujanisha ukageza igihe ucumisha ukageza igihe ubona ibinyabumwe ubwo rero wabona 45 ubona 72 kugeza igihe iyo ugeze ku 117 ubwo nibyo mbonye hasi mu mizi ubwo asubiye noneho mu irage ry'Imana niho atangira noneho kumenyera ukuri noneho kwahira
asubiye mu irage ry'Imana abaye bazi nabanye nasu uka kaba yinjye mu ishuri rya nyirishema basi nibyo kugira ngo nawe yongere kwambika urwanda ishema byateshejwe twateshejwe na bwa burezi buruzi bwaturutse ishanga inyuma y'ishyamba najye mo rero majyambere urakoze cyane urakoze cyane ku ubwo rero irinde muzabyigira mu kibaho nkuko uyu munsi mutanga menere fare nyinshi mwiga indimi zarubunga zidutandukanye ubwo turasabwa kugaruka ngo twongere twize rwa rumuri rwongera kutugira umwe mu gihugu kimwe gakondo imwe mu isoko imwega yo babisabye babisabye rwose ko tuzabyiga ngira ngo uzazutera gatete ngira ngo wabyumvise we rwose imirasire iri kurasa aho bita iburasirazuba ubwo hasigaye ubwo bazamenya iryo shuri rirahari kandi byanze biko niturimenye na ba bandi badushukaga ko bateye imbere bazaza bakoma yombi bihana kubavuga yego bazaza bikubita bazaza biga yabikubita ku gituza nibyo warunasoje nuko nuko uza nzira abyanze ariko n'ubundi yarasoje ntacyo bidutwaye yego ngira ngo rero majyambere dukiranutse neza nizere ko yabyumvise neza niba atanabyumvise neza iki kiganiro n'igisubiraho azongera abyumve bizaba biryoshye nuko dusigaje nk'abantu nkaba yego baracyahari allo yego nuko yego uragarutse ndagarutse nuko noneho wabyumvise ko twabisomye twabisomye yuko mukare mwe kurusoma gusa yego mubyumve ngiye kubasomera muri Hagayi yego noneho mubihuze yego Hagayi igice cya kabiri umurongo igice cya kabiri umurongo wa gatatu yego aravuga ngo mbese muri mwe hari usigaye wari warabonye urusengero ubwiza bwari rufite mbere basante uko mu rurusi si nk'ubusa ariko rero komera zirwaberiwe nuko Uwiteka avuga kandi namwe nawe komera Yoshuwa mwene Yozadaki umutambyi mukuru mukomere namwe bantu mwese bo mu gihugu kandi mukore kuko ndi kumwe namwe ni ko Uwiteka avuga nyir'ingabo nkuko isezerano nasezeranye namwe ngiri igihe mwavaga mu gihugu cy'Egiputa umwuka wanjye akabari uri mwe ntimutinye urabyumva yego yego mubihaye mwumveho bihurira n'ibyo mukora n'ibyo mutekereza n'ibiriho muri iki gihe noneho rero reka nongere mbasomere muri Nehemiya mama nturo we Nehemiya singahagera ayo we ho shakisha ture shakisha noneho reka tuve kuri telefoni reka shakishe ndaza kongera amatelefoni nta kibazo n'usa hantu muhitegereze yego hanyuma nitongera guhura muhitegereze mwakore mwasome ndetse muhage yego imirongo ibaruhije ni mike nongera kubona umwanya tukongera tukavuga hano nzasobanura ibi bintu ibyo ari byo yego yego nta kibazo turimo n'ibi muvuga ibintu byoroshye yego ese ubundi mwavuze ibintu byerekeye iby'ubwira iby'ubwira ndabyumva madenise na telefone navuga ariko mbyumva yego mugeze no kubisekuru biri mama ojeyo bigenda bigakora muri iyo ngiyo yego maze rero ariko musama ahantu mubirebe yego reka rero ushake muri Nehemiya Nehemiya yokabyara ageze ibwami abaza ati umwami amubaza ati mbese reka mbivuge umutwe n'ubu yego nta kibazo guparaphrasinga nta kibazo twaye ati ko umeze nabi yari umuhereza w'inzoga y'umwami noneho umwami azanye inzoga yari umuhereza waga umwami arimo ati mirike
kuma baye kanta ga kuma bara Yohuzanzira riranze nturo telefoni ranze reka twakire undi kundi murongo allo muraho ben raje ben mwana muriho muriho iho ndashimye imana amiro zirago barwa kwisa ngo akabwisa ne hano se wa karema kae ga wazira futi yego ndashimye imana kuko bafatishije allo yego turakumva Nishe marishiriza wa misha u Rwanda na we na msuruje Arakumva rwose Musigesho ya utoba amuriye Chachi wazo marina wajije Bishi machane no Muramu menyugishi chane Yego harya cyari iki Chachi ndi chachi jenda nyeno No kwi utu za chango kwe kwi kwa Yego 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 Wadamide kandari aya amacakubiri yatigeje kuri ibi ngibi duhora tu duhora twicuza cyangwa se duhora twibuka cyangwa se duhora dusaba Imana ko bitazongera no kuba ku gihugu cyacu yego yego ndabyibuka rwose ejo rero naricaye ibare ryanjye riranyereka sinzi nimba mwami minota ibiri n'amasagonda nkabwira icyo ryanyeretse tuguhaye itatu urakoze cyane ukabyarawe Mbega ingoma mbi yatumye tumarana Mbega ingoma mbi yatumye tubimfubyi Igatuma u Rwanda rwuzura nk'abapfakazi Mbega ingoma mbi yakoze bibi cyane Ihorere Rwanda njenje kuguhoza Ihorere Rwanda njenje kuguhoza Amarira warize nagasubira ukundi Ihorere Rwanda njenje kuguhoza Itanu n'icyenda niho byatangiye Maze wapimi indesho ndetse n'amazuru Mutabare bare bose mu bitabatutsi Abagufi mu bitabahutu n'abatwa Ihorere Rwanda njenje kuguhoza Ihorere Rwanda njenje kuguhoza Amarira warize nazasubira ukundi Ihorere Rwanda njenje kuguhoza Nuko nguko areshyaga. Urashaka kuvuga utanga ubuhe butumwa? Urahoza u Rwanda gute? Ndahoza u Rwanda nduhumuriza. Ndahoza u Rwanda nduhumuriza ko ibintu bitazongera. Yego. Nuko nuko urakoze. Erega mu byatuzanya ahangaha no kugira amavugurura menshi no mu muziki hazavugururwa byinshi mu ngeri nyinshi z'ubuzima bwa muntu hazavugururwa byinshi urumva nubwo yiririmbira cyane ariko kugira ngo umuntu yumve ikiganiro aterurireho ahimba ibice bitatu by'indirimbo nabyo nta kibazo nabyo ntacyo bitwaye ahubwo ateruriyeho ubwo yaravuze ngo reka yumve ngo ikibarego ryabyaye amaze kumva ibiganiro byacu amaze kumva icya gisubizo wamuhaye reka twumve telefone ebyiri zitarimo amaranga mutima ntabwo ndi buzirenze hanyuma ngabo ya rubanda aze kuguca mu byo batubwiye ubundi twikubure telefone 0 7 2 3 5 6 5 9 baramutse ntabahari dushobora kumva ibyo ngabo ya rubanda ashobora kuba yegeranyije ubundi uyu mubyeyi tumva
sinzi mpamvu numva nyishaka kumva nk'iminota nk'ibiri ubone tuka nange reka nakene babaje cyukuri nogire ngo ari ikintu babaje cyukuri ibintu byose twagiye tubisubiza nange nduba twaha ijambo uyu mubyeyi reka twumve uyu allo allo wi mwiriwe mwiriwe yego afuga mu magambo nyine nk'umuvugo ariko sindi uvuga nk'indirimbo ntubivuge nk'indirimbo reka nguhe umunota umwe nta kibazo yego kuva na kera wambaye ikirezi ntamenya ko kera abo twita abazungu kera bitaga bera bagamije kuzungura umurage w'amahoro urukundo nyarwanda barutinyaga buhoro buhoro kirese mvamahanga zitangira kutubuza amahoro kora rwanda kanguka rwanda kanguka Rwanda uve mu bitotsi by'ibitekerezo bisa n'umwanda amacakubiri amatiku n'inzangano zo mu miryango gupfamuka amasamba amadini ndetse n'indi mihango bibisige mu buriri dore umunsi uze n'uwundi kandi bica bucyana ayandi dore rya zuba ryavuzwe n'abahanuzi mu marembo ya gihanzi rirashe iritazarenga mu isigara umvira umutima wawe uguhamagara mu byo abo bubita impingara wizubara kurikira izuba tumurikira isi urumuri rw'urukundo gakondo nyarwanda ruranga i Rwanda tuganishije ku bwiyunge bigaragarira abo bose ko dutandukanye n'inguge ahubwo dufatanije kubaka umugi y'amahoro atatse justice buruburu tuzabigeraho twe muri simple family twiyemeje gusiga isi kuruta uko twayisanze nubwo sitesi z'imburamukoro zisigaye zifata nk'irindi kandi arizo mbi please ni ikundi twahawe na nyagasani nanjye simpa soja nk'umusani wa nyagasani ndabasaba iki gusa tugaragaze ko dusa n'imitima dusangira byinshi na bike dukurikize ingero nk'izamusa na gisa sigira umurage w'urukundo abana twabyaye n'amahoro nuko nuko urakoze yego ndumva hazamo no kurapangira ngo afite inganzo ariko yego rwose ngira ngo hajemo nk'ibyuma n'iki byose urumva erega kubera iki kiganiro nimujye hasi abafite inganzo z'uburyo bushoboka bwose mubikore ntacyo bidutwaye allo aroye karabe mumbabarire cyane hari umubyeyi warumpamagaye naga nawe kumusuzugura ndamwitaba nkiri ku murongo ariko ndagarutse yarambajije ngo nubuhe butumwa ngo ndahumuriza u Rwanda gute yego ni ukuri kw'Imana mbivuze mpagaze ku maguru abiri iyo mbere ya 59 twese iyo tuba twaramaze kwisobanukirwa twaramaze gusobanukirwa ibare ryacu ntabwo ibi bintu aya mahano yatugwirire yari kutugwirira ntimukavuga amahano jya uvuga jenoside yakorewe abatutsi urakoze cyane ni ukuvuga ngo baraje babona aho baduhera kuko natwe ubwacu ntitwari twiyizi ariko nongeye gushima nyakubahwa rwose wagize igitekerezo cyo gushinga iyi radiyo iyi mpanda ya Kanyirambare kuko nyakubahwa sinzi izina rye ariko byanga byakunda ifite uwayishinze icyuzi cyo ni uko ari nyakubahwa nyakubahwa kuko yatumye tumenya byinshi yatumye twisobanukirwa nicyo kintu cya mbere buriya gituma umuntu agira agaciro nuko nta kibazo urakoze rero impamvu mpumuriza u Rwanda ni uko mbivuze mpagaze ku maguru abiri ko
ntago bizongera kuba guko twese twamaze kwisobanukirwa bo turi bo twese insibo ni imwe isoko ni imwe isoko ni imwe ntawaza aducamo kabiri ntawaza avuga ngo shami ni runaka shami ni runaka twese turi abanyarwanda kandi dukunda Rwanda rwacu nuko nuko urakoze urakoze cyane n'abari bafite n'abari bagifite ubwo bwoba cyane n'abari bagifite ako gatima kavuga ati nyamuneka bishobora konyera nyamuneka bishobora konyera ibahumure nuko urakoze cyane atisione mu isoko nimwe gakondo nimwe yego yarakurikira yeah arakuri barakurikira barakurikira ijambo rya nyuma y'umudamu yego rwose napfundikire n'ushaka cyane rwose muramfasha ariko ndashimira nabahamagaye baba barimo kugira nabo icyo badusangiza kandi nabo baba bafashe courage yo guhamagara kugira ngo batange ibitekerezo byabo ntibabiherane cyangwa batange impano zabo nkuko hari abaturirimbiye n'abatu badusomeye indirimbo zabo njyewe icyo nakongeraho ni mu byo bamaze kuvuga bamwe nibyo mwakomojeho muvuga isanduka y'isezerano kuri ziriya ngoro zubatswe ko nyine njye mpita nibaza icyo kibazo kwe isanduka nyine ko biba bishatse no kuvuga urupfu yego noneho wareba ni ibintu by'amadini kandi njye ntandukanye idini n'Imana n'ibintu ntaho bihuriye idini ko nyine byazanye n'ibintu nyine byo niyo mvuye uyu munsi nibanze ku kintu cyo kuba cyo gufata ibifatika kuko akenshi nk'uko twagiye tubibona natwe ubwacu wenda byanatubayeho iyo uyu muntu ari mu bintu by'amadini cyane nyine hari igihe uba umeze nk'aho usinziriye noneho ugatwarwa aho ushaka ariko aho bashaka abandi wowe utabitekerezaho niyo mpamvu rero usanga nyine muri ibyo bintu bya bishobora kujyana mu bintu bidafatitse noneho hakaba ariko njye cyo nakundiye ibiganiro nuko dukunda kuvuga ku muryango ku nsibo ku maraso yego ko ari ibintu bifatika tugizwe n'ibidafatika tutabona ariko hari n'ibifatika tubona ugasanga rero cyane cyane harabikomojeho urebye naho nyine no jenoside yakorewe abatutsi yageze ugasanga nyine ko hari ukuntu twayobye binyuze mu madini no kugeza naho ushobora kwica mugenzi wawe yego ukamena amaraso munahuje idini pe kandi munahuje idini ugasanga rero nyine hari ukuntu bikora ikintu cyitwa confusion ko kumva ko amungabangabo amadini ari hejuru y'umuntu uri imbere yawe ugashobora no kwica n'umuntu mu izina ry'idini cyangwa ry'imana kumva rero ni ikintu gishobora kuduhumya kubera ko bishobora gusinziriza ubwonko bwacu ubwenge bwacu ndashaka kukuzuza ibyo ngibyo wari uvuze hari abantu bafite ubuhamya yuko hari abataricaga ku isabato tuvuga urugero akavuga ati uyu munsi turubahiriza isabato ntituri bwice ariko ejo isabato irangiye tuzajya kwica akemera kubahiriza isabato ariko arimo kwica abantu rero ni ikintu kitaba cyoroshye kivuga kwa ko ni ibintu umuntu aba yarakuriyemo ibintu by'amadini uba wumva ari ikintu gishobora kuba na tabu nyine ariko ni ibintu biri muri sitwari byabaye twabonye n'ingaruka zabyo niyo mpamvu gutya tuba turi muri iri shuri ryo kwiga ryo kwimenya ryo kumenya insibo yacu tukongera tukagira urumuri rw'ababyeyi bidufasha kujya muri ya nzu y'ibanze aho kugira ngo tujye muri izo ngoro zifite amasanduka y'isezerano ndumva ari icyo ngicyo nakongeraho kandi nshimira nyine hari n'abavuze ku babyeyi baduhaye urukundo bakomeza kubana natwe kutumurikira no muri ibihe bikomeye kuko baba baturi hafi nuko natwe tuba dukeneye gushyiraho iyo connection kugira ngo tubiyumve ntitumva ari icyo ngicyo navuga ibintu rero uvuga biba bikomeye njye mbyumva mu buryo bukomeye uburyo ubikurikiranya kandi noneho
nje numvise ufite umumaro ujya kwegera uwingabo ya rubanda arandusha ubyegereza rubanda cyane ubyegereza rubanda ubyegereza ingabo ya rubanda we aba yifitemo na wa murage w'ubusizi w'ubusizi wiwabo ariko noneho uburyo we ubivuga byegera rubanda mu buryo bukosotse rwose hanyuma hari ikintu uko moja ukitwa tabu ibintu umuntu aba yaramize imyaka 40 ingahe yose yarabigiyemo hari nibyo ujya kuvugaho wa mugano ukumvura babwe nubwo uba waramenye ukuri ariko ukumvura babwe ukavuga uti se baravuze buri ya rukuntu bavuze ngo uzagabanyaho cyangwa wakongeraho ngo azongererwa ngo kumuriro harya ngo ikibe mwabibwirizaga ngo cyo byanditswe muri kubyago byanditswe muri kiriya gitabo ngo uzakora kugitse cyo bugingo ku buryo nyine ujya kugira kuvuga icyo wamenye gitandukanye nibyo ukumvura babwe cyane nuko berako utabushaka no gukomeretsa abandi kwako nange ubwange nabandi hari urugendo burimo ukagenda ubyumva gahoro gahoro rero nawe hari igihe ugerageza na hano ndabyumva ariko bagerageza kubituvugira kugira ngo wenda batadukwa badakomeretsa batari babyumva nyine gashaka amagambo bivuga yego yego turanakumakumana niba warabibonye yego rwose yego kugira ngo hatagira ibyo twangiza erega idini ni ikintu gikomeye cyane ushobora gusohoka muri studio ugasanga ari abantu batoraguye amabuye akagutera rwose kandi bitari ngombwa kandi bitari ngombwa nta mpamvu rero data yigeze kumbwira ijambo nari nigeze kurifata nk'ubugwara ariko ndisesenguye numva nabyo nubwiru yarambwiye ati mwana wanjye rega ati ntambara utazatsinduye irwana uruhuka aturuhukaho gakeke ruva ari gihe rero wa mugani urwana urugamba rutari ngombwa icyo gihe kitaragera ku buryo ubyoroheje ukabijyana mu buryo uyobowemo ntacyo byabitwaye reka dushimire rero abatwumvise reka tubushimire abatwumvise uyu munsi shema ryirwa yego mbere ko ndagiza ari naribonye unde yego egera mikoro tumati bazi nawe ngabe nindi ikindi ngo rwize kugira ngo mutanejwe nindi yego twavuze ko turi mvuge kimwe yego rwize kugira ngo mutanejwe ni musinga na sebitegite bya mukene arabivuze yego yabivuze bivuze ko bamutanishwa ibyajyanye na bazina ngabe ni twiga imbere ya rwamba basabime bazamingera ibyo yego nibyo ngibyo erega iyo twiga kumenya ntiturangubuza ari ni gihe nyine nigeze gushima inyoni igisiga kitwa iki ni cyanira niki iyo kigisha umwana wacyo kuguruka kiragenda kiga yagwe nko mu birometero nk'icumi uvuye ahangaha ku butaka kikakirekura cyabona kimanutse nk'ibuye kikaca munsi kikongera kikagisama kikirekura nk'inshuro nk'eshatu ubundi nacyo kikaguruka ubwo rero iyo wigisha abantu ugenda ubereka nk'uhandura umusaza nibyo reka tubashimire rero reka tubashimire nge rukizangabo shami nari mfatanyije na bagenzi banjye shema ry'u Rwanda ingabo ya rubanda umubyeyi udusura kenshi kabaye kabiri wa jambo izina ryawe naryo rifite icyo rivuga kandi urugiro rakinguye afite ni jambo ntuzongere kuvunyisha ngo sinzi niba unavunyisha ariko rwose ahangaha uri mu bakinguri wahangaha ne murakoze turagushimira cyane urumuri Rwanda rwawe rukomeze rugere kure ibare ryawe rikomeze rwose ibare ryawe rikomeze ryihezure kugeza ubwo rizagaragara wese namwe rero turabashimiye abari badukurikiye ijwi ry'impanda ya Kanyirambare ikiganiro ni ijwi ry'Imana Gasani Menge muri Kibogo ndabashimiye mukomeze mwihanganishe kandi n'abagifite intege nke hanyuma abanyarwanda twese dukomeze twibuke twiyubaka Francois n'umugore we nyiramana n'abana babo mukakigira kurugina n'umwana we tuzahora tubibuka turazirikana Karasira Alexi muziranenge mediatrice muhongerwa Jeanne witwaga Nyirarukabuza tuzahora tubazirikana turibuka Mutabaruka umugore we n'abana babo gahegerakanizi yose n'umuryango we umuryango Rukara Yakobo.